ndabasuhuje cyane mbahaye ikaze ni karibu rero abakunzi bacu hano kuri Kirabo TV mukomeze mugire ibihe byiza umuherereye muri iyi minsi isi irimo guhangana n'icyorezo cya coronavirus abasore n'inkumi muri iyi minsi rero barimo kwanga kubaka urugo kubera ibirori by'abantu benshi cyane byabaye bihagaritswe ese kubaka urugo rugakomera byaba bishingiye ku gukora ibirori kurikirana iki kiganiro uraza kumva bamwe mu basore n'inkumi bari bagiye kurushinga bikaba byarabaye bihagaritswe Hano rero twasuye umwe mu basore wari warapanze gukora ubukwe umushinga rwose muremure utegurwa n'abantu benshi reka twumve uko byamugendekeye byarahagaze rero reka tumubaze uko byamugendekeye aratubwira byinshi araduhamya Muraho neza ndagusuhuje hano ni kuri Kirabo TV Muraho murakoze Yego mbahaye ikaze rero Eh murakoze Nashakaga rero kukubaza ku byerekeranye n'uko ubukwe bwawe invitation zari zarasohotse rwose twarazibonye abantu benshi ku ma status save the dates zari zikiriho nashaka kukubaza byakugendekeye bite ko bwahagaze Murakoze njye na fiance wanjye twapanze ubukwe twatangiye kupanga mu kwa mbere ubukwe bwacu bwari kuzamba gatanu invitation twasohoye ibintu byose twabikoze ariko iki cyorezo cya COVID-19 cyaratubangamiye cyabangamiye gute ubungubu nkubwije ukuri amaso yeze mu kirere naho dutegereje mu kwa cyenda ngo natwe amezi twasunitse imbere amatariki dutegereje leta uburyo izafungura mu kwa cyenda kugira ngo ngiye na fiance wanjye turebe ko ibikorwa by'ubukwe byose twabisubukura None se kimirenge yaje bashyizeho kujya mu murenge no mu rusengero mu gasezerano mukabana n'umukunzi wawe kuki utabikora kuki mutabikoze ngo muhite mwibanira urakoze buriya ibya by'imirenge bazinye nge nayo byari amahirwe kuri njyewe kuko ntabwo nari guspending amafaranga menshi nawe urabizi ibintu by'ubukwe amafaranga bitwara ukuntu bingana ariko leta yari yatugiriye yadukugiriye igikorwa cyiza cyane cyo ko twajya mu mirenge tukajya ku rusengero bijikaba noya noneho wari ubishyigikiye kujya mu mirenge gusa ntabwo wemeranyaga na fiance wawe cyane fiance wanjye ahubwo yagize ikibazo cy'ababyeyi be umbwiye ati nawe ushaka kugenda nka babandi gute babandi babandi ushatse kuvuga iki ababyeyi benshi basigaye bafata ibintu mu buryo butari bwo gute ababyeyi bumva ko umukobwa wabo ari ngombwa ngakora ibirori bya mirenge abaturanyi babone ko kwa runaka nuba umukobwa wabo yarakoze ibirori birimo abantu 300 ibinuza bihenze ibidari bicy'amatenti ibintu nk'ibyo mbese ashaka nko gukompetase abashaka kuvuga ngo niba umukobwa wari yarabikoze atuwanje byagaragara nabi yaba agiye nk'uyishyingiye umuntu rero nanjye na fiance wanjye ibyo bintu ntabwo turi kubyumvikanaho neza muri iyi minsi ariko turacyabiganiraho dushobora kuzakomeza mu kwa cyenda dore n'imyaka imwe yagenda idusiga ubungubu turimo turagenda tubara iminsi umwanjye nari ngeze imyaka 36 yari igiye kuzura neza shyiri wanjye ufite 28 ariko ubungubu mwese nyemera nkubaza akabazo gatoya bigeze nko mu kwa cyenda wenda bikaba ngombwa kubongeraho iminsi icyorezo kigikomeje byagenda gute uko byagenda rero twakomeza tukabiganiraho yabyanga nkamuta ukamuta nkamuta kuko njyewe ndashaka kubaka urugo ufite gushaka umukobwa ufite gahunda niba ni leta iramutse yongeyeho indi minsi ikayigiza imbere nabiganiraho na shiri wanjye nkumva arabyanze nahita muta kubera ko shiri wanjye ntago naba naramukoye twasezeranye mu murenge akazana iby'ubukwe kandi bitari gukunda
ntago yabakunze njye ahubwo yabakunze ibirori nahita muta rwose nkashaka undi kubwo ntago rwaba urukundo mwese mwarasezeranye ko numvise uvuzemo ngo musezeranye twagiye ku murenge hasigaye ibirori by'imbere y'Imana no gukora ubwo bukwe nyine ibindi twarasezeranye wa muta icyo kintu rwose ndumva nshaka kukingarukiraho neza nese ni gute wa muta niba mwarasezeranye ubwo si byayo giye kuzamo divorce kuko sinzira ndende na muta rwose kuko niba divorce singe waba ari uwa mbere ukoze divorce nubwo ari divorce yihuse idasobanutse divorce ni divorce rwose ntaguhisha rwose kuko umukunzi wanjye niba atari icyo ashaka ndashaka kubaka urugo ahubwo ashaka ibyo birori nta muta divorce nta kintu yabimbwiye nashaka undi mugore kuko ntabwo twaba twarabyaranye divorce nayikora reka nkubaze ndumva umuntu waba warakoze umurenge no gukwa aba yarakoye wese warakoye cyane rwose narakoye nakoye inka eshanu ebyiri muri zo zamaze no kubyara buzirakamo what inka eshanu zarabyaye ebyiri zamaze kubyara rwose buzirakamo none se ubwo ngubwo wazigaruza nazo sinzi neza ariko shobora inka eshanu zo bashobora kuzirima ariko izo ngizo za inyana zazo niyo basiga nta kibazo ko zavukiye muri uwo muryango ariko ndumva bamaze no kwanzura ushaka no kumureka kunumva wanzuye sinshaka kumureka rwose kuko ahubwo twamaze kubiganiraho numva umwanzuro we ubwo nanjye azumva uwanjye uwawe ni uwuhe kandi njyewe icyo nshaka ni ukubaka urugo rero mu gihe batabishaka umwanzuro wanjye nawe urawumva ni ukumureka mwabyumviye rero uwo ni umwe mu basore twasuye wari ufite umushinga gahunda yo gukora ubukwe rwose n'uwo yihebeye reka rero twumve n'undi mukobwa twasuye n'undi mukobwa reka twumve uko byagenze kuri we muraho neza muraho murakoze kuduha umwanya rwose nashaka kubaza ku myiteguro yawe y'ubukwe bigeze hehe byabaye bisa nk'ibisubitswe kubera ko bwari kuba kwezi kwa gatatu mu mpera zako baba barafunze ibintu byinshi namwe murabizi kubera icyorezo banabifunguye mbona ukuntu bari bishaka ko umuntu yubaka akora umurenge urusengero numva njye ntabishyigikiye rero twabaye dusa nk'ababusubitse neza ko nuvuga nk'umwari waramye iri jwi niryo ryawe niko usanzwe yego oke uvuga neza rwose reka twigarukire kuri icyo kibazo nari ndimo kukubaza none se gukora umurenge no kujya imbere y'Imana si byari bihagije si bari barabishyizeho si wari gukora ubukwe bwawe ya nabyo bishobora ni byiza ariko ntabwo ngiye kuri njye numva bihagije kubera ko kuva ndi umwana nakomeje nsezeranya ababyeyi banjye nsabakorera ibirori bitari byiza abantu bose numve nyine inshuti zanjye famiye yanjye mbese ko kundi ibirori byose biba byuzuye dote reception numve byose ko ngomba kubi steps zose ngomba kuzicamo rero ntabwo kano kanya ndiyashyira kumva ko nakora ibintu by'umurenge gusa haza abantu bakeya abandi babura uko baza ntabwo byanshimisha none gahunda yawe ni iyihe nzakomeza ntegereze n'ibintu bikomeza no kwanganya nanabivamo da wabivamo ko mbona ukuze ndabona ukuze pe gukura ko ndakuze ariko se n'ubundi nyine nakomeje no kugira ngo ndinde nka gutya abantu b'umurenge nakomeje mbabona na kera ngo dukore umurenge ngo ariko ntabwo njye numva ko ari iyo nzozi zanjye numva inzozi zanjye ari gukora ibirori nkishima n'inshuti zanjye n'umuryango wanjye tukishima ese nakuntu mwakora umurenge noneho wenda mukabana na nyuma y'imyaka ingahe byazaba byaratunganye neza mugakora ibyo birori hari icyo bitwaye oya ntabwo ndumva ko kano kanya nakora ibyo ngibyo kubera ko n'amaze kubaka
ndumva ibyo bindi by'ibirori byo bitaba bibaye, rero ntabwo nshaka ko hari etape n'imwe yancika. Ngomba kuzarindira byose ngabikora neza, nkasabwa dote reception byose ngabivugamo. Nese biramutse byanze ntabwo tubyifuza ko icyorezo kiguma, ariko ibintu bishobora guhinduka bikaba byafata nk'indi minsi, imyaka se, amezi se, wabigifata mutabigenza ute? Reka nizere ko bizarangira, kuko ntabwo ndimo ndiyumvisha ndi gukora imirenge gusa, ntabwo ndabyiyakiramo. Reka nizere ko bishobora kurangira, ubwo bitarangiye kano kanya nta gitekerezo mfite mba nakora, ni ugutuza nyine. Ariko ntabwo kano kanya nzi ikintu nakora, kuko njye nishyizemo ko ngomba gukora ibirori birambuye. Ndagushimiye kubw'umwanya wawe. Namwe mwakoze kudusura. Mwabyumviye rero, ngabo bamwe mu nkumi n'abasore barimo gutegura kurushinga, ndetse barabiteguye ahubwo byarahagaze kubera kino cyorezo. Reka nkusabe ukanda umunsi wanditse subscribe, nimba utarabikora urabugize neza cyane, urabudushyigikiye. Mukomeze mugire ibihe byiza rero, amahoro y'Imana abane namwe. Cawu cawu yari kirabo.